Iyo kiyonga senga ibitangaza biraboneka mu gihe uyu mugabo w'umucuruzi ukomeye wo muri Korea y'Amajyepfo yari masenga yumvaga ahatirwa gushinga itorero maze abayobozi b'itorero bamuha ikibanza ngo yubake inyubako y'itorero ryari ririfite ikibanza hafi aho ngaho maze abantu 40 baza kubatizwa yakomeje gusenga umubare w'umubatizo warazamutse ugera ku bantu 98 Kiyonge yahisemo gusenga kugira ngo azageze ku 100 yahise yibuka umugore bari badaherukana hashize imyaka 3 maze amenya ko uwo mudamu yafunguye ishuri ry'ubuhanzi agura indabyo azishyira uwo mudamu ku ishuri rye mu gihe barimo baganira Kiyongo yasobanuye ibyo gushinga itorero ndetse yavuze ko abantu 98 batanze imitima yabo kuri Yesu ko akeneye abantu 2 ngo yuzuze 100 maze uwo mudamu aramusubiza ati nibyo nzaba umuntu w'ijana Kiyongo abwira umudamu ati kugira ngo ubatizwe ukeneye kwiga Bibiliya nzaza rero iwawe ejo nijoro maze nkwigishe Bibiliya kandi uze no kurarika umugabo wawe nawe azigane nawe Kiyonge yavuze amaga uko yarakeneye abantu 2 kugira ngo agere ku mubare w'ijana wabatizwa nyuma y'akazi umugore yahamagaye umugabo we kuri telefone umugabo we kimwe na Kiyongo barabacuruza ariko ntabwo we uwo mugabo yari umukristo ahubwo yakoraga gahunda yo gusenga asenga abakurambere n'ibigirwamana ariko yari yariyemeje kongera ubumenyi bwe bw'ururimi mu cyongereza kugira ngo ashobore guteza imbere ubucuruzi bwe yari yaraguze ibitabo bimufasha kwiga icyongereza muri ibyo bitabo ariko harimo na Bibiliya amaherezo nuko yasomye Bibiliya ariko ntashobore kuyusobanukirwa neza maze ahitamo gusenga Imana ya Bibiliya ati niba uri Imana y'ukuri uzanyohereza umuntu anyigishe gusobanukirwa Bibiliya muri ako kanya telefone ye irahamagara yari umugore we Kiyonge azazi iwacu ejo atwigishe Bibiliya uriya mugabo aratangara cyane ndetse agira ahinda umushyitsi mwinshi yumvaga umurabyo unyuze mu mubiri we kuva ku mutwe kugeza ku birenge bye bukeye Kiyonge ageze mu rugo rwabo atungurwa no kubabona bose bategereje kwiga Bibiliya abana babo bombi nabo bari bakuze bari kumwe nabo nabo bashishikazwa no kumenya Imana ari yashubije amasengesho yabo umuryango wize Bibiliya hamwe na Kiyonge maze bose baha imitima Imana mu gusubiza isengesho rya Kiyonge Imana ntabwo yamuhaye abantu 100 gusa ahubwo yarengejeho imuha abantu 102.